Tubahaye ikaze kuri igihe na igihe sports ku kinyamakuru cyandika ndetse no kuri mbuga nkoranyambaga zacu zose. Byiringiro Emmanuel, tubasuye hano muri cricket iwanyu, ubuzima bumeze bute muri rusange? Murakoze cyane, tubanje kubashimira ko mwadusuye mukaza kureba aho dukorera ibikorwa byacu bya cricket. Tubahaye ikaze ku kibuga cya cricket hano I Gahanga. Ubuzima bumeze neza, twatangiye umwaka neza kandi turabona bigenda. Muravuze muti mwatangiye umwaka by'umwihariko mwatangiranye n'amarushanwa by'umwihariko mpuzamahanga. Muri rusange competition muri cricket zimeze zite, amayikipe y'igihugu bihagaze bite? Tumeze neza, amakipe y'igihugu nayo ari kwitegura imikino myinshi mpuzamahanga. Nk'uko mwabibonye, twatangiranye umwaka n'imikino yo mu gihugu hano, amaklebe twatangiye na T10, ubu turi na T20. Ku ikipe mpuzamahanga, ku mikino mpuzamahanga, amakipe y'igihugu y'abagore yagiye muri Nigeria, muri Nigeria Invitation ijya no muri All Africa Games. Niyo mikino kugeza ubu mpuzamahanga amakipe y'igihugu yakinwe. Turebye umukino wa cricket uri mu mikino iri kuzamuka ku rwego rwo hejuru, iterambere ryayo haba kuwumva haba ku bakinnyi biragaragara kuri kuzamuka cyane. Mubona gute urwego rwawo mbere ndetse n'ubu ngubu, ndetse n'aho mwifuza yuko mwazawubona mu gihe kiri imbere nko mu myaka nk'itanu, uko mubona cricket? Navuga ko aho cricket igeze ubu ni ahantu hashimishije. Urebye tugiye mu ikipe y'igihugu, amaklebe no muri development programs dufite. Mu myaka ishize twagerageje kwitwara neza mu ruhando mpuzamahanga. Ikipe y'abagabo ya qualifyinze for the final round ya World Cup qualifiers muri Namibia. Ikipe y'abakobwa yatwaye igikombe cya kwibuka, na ranking yabo irazamuka cyane. Twagize n'amahirwe yo kubona ikipe yacu qualifying under 19 qualifying mu gikombe cy'isi cy'abatarenga imyaka 19. So ni ibintu byinshi byagiye biba cyane cyane ku ikipe z'igihugu, tukareba no mu bikorwa byacu bisanzwe bya development, gutwara cricket mu mashuri no kuzamura ibikorwa remezo twazamuye muri iyi myaka ishize. Ni ibintu navuga ko turi kugenda dutera imbere nk'uko moto yacu ivuga, growing with every step. Iyo murebye umusaruro, iyo umuntu ahinga abagira ngo azeze mu gihe runaka, muri kureba ibyo mukora, imbaraga mushyiramo, murabona cricket ku ruhe rwego nko mu myaka nk'itanu iri imbere? Mu myaka itanu iri imbere turi kureba uko cyane cyane twazamura ikipe y'igihugu y'abahungu, nayo ikava ku ranking yayo ifite ikajya muri 40 za mbere ku isi. Turi kureba uko abakobwa nabo twagerageza qualifying for global qualifiers. Abahungu under 19 nabo turi kuregera ngo turebe niba mu myaka itanu cyane cyane muri 2027 ko ikipe ishobora qualifying for the World Cup. Noneho n'abakobwa nabo ba under 19 nuko. Icyo dushaka ubu ni ukugira ngo dukomeze kuba competitive ku rwego rwo hejuru, kumaza ngo tube mu makipe akomeye muri Afurika. Ibyo ngibyo nkeka ko bijyana na le development no gukundisha abana benshi umukino. Ibyo ngibyo byo ni process imeze gute, biri gukorwa bite kugira ngo umukino witabirwe ku rwego rukomeye
tubone abo abana batangire ku kuremwamo competition bakiye to kugira ngo icyo gihe kizagire biri kuri gahunda nkuko mwana yibonye na hano mwasanze abana bari gukina dufite development guide dukoresha dufite pathways dukoresha kuva ku mashuri umukino twatwaye mu mashuri dufite abantu development officers baba mu ntara zitandukanye kugira ngo bazamure abatcoaching abana kuva bakiri bato dufite program ya kina cricket aho buri mwana wese uri under 13 abari gukina tukagira iyo twiseseruka ariyo ya under 15 ku rwego rw'igihugu barakina mu provinces mu hubs yabo noneho bakagonda Kigali for the nationals tukagira na giruka y'abana batari imyaka 17 nizo processes dukora tukagira n'andi makipe y'abatari imyaka 19 kugeza igihe bagereye muri national team so ibintu dukora cyane no kugira ngo dukundisha abana cyane cyane mu mashuri umukino tubaha abatoza tugerageza no kuzamura urwego rw'abatoza tubaha amahugurwa kugira ngo bashobore gukomeza batoza abana so turi gutargetinga cyane amashuri n'abarimu uburyo aribo twigisha gutoza kugira ngo tubone umubare munini w'abakinnyi bakiri bato uko bagenda bazamuka mu myaka baca muri iyo process muri iyo pathway kugeza igihe bajya mu national team akaba ari ibyo tubona biri mo sustainable kugira ngo ikipe y'igihugu nayo ihore ibona abantu bakina noneho n'amaclub ajya abona abantu akinisha no gutwara cricket mu ntara kugira ngo abantu bajye bakina kuri provincial level atari ukuvuga ngo bazajya bakina uko baje I Kigali gukora amaclub ama provinces ashobora kompetinga kugira ngo bakomeze bakina ni iyo process turimo yo kugerageza gukora iyo structure no gushakisha abatoza bakomeye kugira ngo bakomeze bazamure impano z'abakinnyi iyo murebye cricket imaze kugira amakreb angahe abanyamuryango ku buryo muvuga mu turwego ruriho byanze bikunze ni rwize rurashimishije cyangwa se haracyaburamo hari byinshi byo gukora ariko urebye ubu dufite amaclub 28 akina muri shampiyona yacu mu bagabo na amaclub 18 mu bakobwa na amaclub 10 so yose hamwe na amaclub 28 akina ku rwego rwa clubs ariko tukagira n'icyo bita hubs mu ntara aho abana bitoreza bagakina uko mugenda muzamura abana cyangwa se muzamura abakinnyi birumvikana bizamukana n'ibibagendaho ibibuga bihari birahagije ibikoresho muri ayo mahabsi birahagije byo bimeze bite kugira ngo bijyanirane kuko kuzamura umubare naho kwituriza hari nanone naje ari ikindi kibazo byo bihagaze bite ibibuga birumvikana uko tunyaza tuzamura ni izo challenges duhura nazo kubona ibibuga abantu bakwitorezaho cyane cyane mu ntara ibikoresho nabyo birahenze kandi ntabwo biboneka mu Rwanda ariko dufatanya n'abafatanyabikorwa bacu kugira ngo tushakishe ibikoresho abana bakoresha ku bibuga urebye nko muri ubu Kigali dufite ibibuga bitatu icya IPRC na hano ibibuga bibiri dukoresha gukina imikino y'amaclub n'umukino mpuzamahanga ariko ubu turi kubaka n'ikindi kibuga muri Ntare School nacyo twumva umwaka ujya kurangira kizaba kiburede gutangira gukiniraho so ni ibikorwa tugenda dukora buhoro buhoro kugira ngo tuzamure umukino dufite na plan yo kubaka ibindi bibuga mu mahaba atandukanye aho dufite abakinnyi cyane cyane benshi Rwamagana Ndera Huye Muhanga Kinihira ayo aho hose ni kugenda buhoro buhoro tugenda tubaha ibibuga bashobora gukinira atari gutegereza ngo baze gukinira I Kigali gusa by'umwihariko tugarutse kuri iki kibuga ni ikibuga kigiye kumara imyaka 7 gifunguye
ni ikibuga mubona cyagize uruhare rumeze rute mu iterambere rya cricket? Gahanga ni ikibuga cyadufashije cyane cyane mu iterambere rya cricket imyaka irindwi ishize nk'uko ubivuze. Cyadufashe kubona twakira amashuri mpuzamahanga menshi. Nicyo kibuga ku isi tumaze kwakira imikino ya T20 internationals nyinshi imaze gukinirwaho. So urumva kiri gukora amateka. Kandi ni uko ukibona cyadufashe kudevelopinga cricket muri iyo region, ntabwo ari mu Rwanda gusa, urebye n'abana basigaye bitabira umukino cyane cyane abagituye hano i Gahanga. Ni ibintu byo gushimisha iyo ubonye abana hano bose baza bagakina, bitwereka yuko ibikorwa remezo bifasha mu kuzamura umukino. N'ibi byose ubona turi kugeraho, twavuga ko twabikesha ibibuga dusigaye dufite, kuko abakinnyi bacu basigaye bafite aho bitoreza aho banakinira hagiye gukomera nk'ibyo tujya dukeneraho iyo tugiye hanze. Iki kibuga niba nibuka neza, iyubakwa ryacyo ryashowemo arenga miliyari kugira ngo kibe kiri kuri uru rwego nk'uko tukibona. Iyo murebye ayo kimaze kwinjiza, mubona cyarayagaruje cyangwa se kiracyafite ibindi byo kiracyafite indi mikino yo kwakira kugira ngo kibe cyakongera kikabyara ikindi nkacyo? Urebye iki kibuga kuva cyubakwa hari byinshi bitarimo n'imonitari gusa bitari mu mafaranga cyatugejejeho. Urebye development y'umukino ni ibintu utapfa kumonitaringa, ariko no ku mafaranga cyamaze kwinjiza ntavuga ko cyagaruje, kuko urebye imikino mpuzamahanga tumaze kwakira hano yose iza n'amafaranga na bishe. So n'abandi bantu bajya baza abatuwari amakipe aza agatuwaringa n'iki yose ni amafaranga bazana mu gihugu n'amafaranga aza no ku kibuga. Urebye njye navuga yuko cyamaze kugaruza, ariko na n'ubu kiracyaduha n'ibindi, kuko n'uyu mwaka dufite guhostinga andi matournament ya ICC n'andi tujya tuhostinga ya Biratos, bituma amafaranga agenda yinjira mu mukino. Urebye uruhare rwacyo mu Rwanda n'igihugu kiri kuzamuka mu iterambere by'umwihariko ruteza imbere ubukerarugendo bushingiye kuri siporo, iki kibuga cy'i Gahanga kifitemo uruhe ruhare? Iyo murebye mubona hari umusanzu butanga kuri izo ntego? Navuga ko umusanzu ari munini iki kibuga gitanga, cyane cyane ku rwego rwa turisme. Urebye amakipe amaze kuza gusura u Rwanda aze gukina gusa no ku cyane cyane abavuye mu Bwongereza, avuye za Australia aza gukina hano agahita anakomeza no mu bukerarugendo bakajya mu ngagi no mu za Kagera, ni amakipe menshi amaze kuza. Ariko no ku rwego rwo hosting international matches bizanamo awareness kugira ngo abantu hanze ku isi bamenye ko u Rwanda hari umukino wa cricket, kandi na tourism igafasha. Urebye mu mwaka w'2022 muri kwibuka twari dufite igihugu cya Germany, igihugu cya Brazil byaje gukina hano, urumva ni mu rwego rwa kumenyekanisha ko u Rwanda ari tourism hub, nabyo birafasha. Uyu mwaka if all goes well dushobora kubona na igihugu cya Amerika kizaza gukina hano muri kwibuka. So tugenda dupromotinga cricket nk'umukino, ariko tukanayipromotinga through tourism. Ukomeje kukwibuka, ni ukwezi tugiye kwerekezamo kwa kane kujyaniranye n'amateka y'u Rwanda rwanyuzemo mu gihumbi kimwe 1994. Irushanwa muri kuritegura gute, ryo rimeze bite muri make? Ni irushanwa turi gutegura cyane cyane ko rifite significant umukino wacu. Ni irushanwa rigiye kuba ku nshuro ya 10 kuva twayitangiza. So uyu mwaka urumva ko turashaka ko twagira amakipe 10
azakina muri irushanwa rya kwibuka twamaze gukora invitations ku bihugu byinshi biba byara confirmize so ni irushanwa tubona uyu mwaka rizaba ari urundi rwego cyane cyane ko kwibuka imaze kuba international organized mu mikino ihuza ibihugu mu bagore. Okay. Turimo tugana ku musozo mu buryo bw'imibare hari beje runaka mwateganyirije kuzavuguriza ibibuga mwatubwiye haruguru yaba ibyo by'imuhanga za Rwamagana cyangwa se kubyubaka ihari mwateganyije niba mwariteganyije bizatangira ryari kabisi nuko nabivuze ntabwo ibyo byose tuzabyubake icyarimwe ni kugenda buri mwaka ikibuga turi kureba cyane ni ikibuga cya Ntare School kiri kubakwa mu Bugesera nicyo turi kureba nacyo gifite bije yacyo iteganyijwe yo kucyubaka. Okay, murakoze cyane. Murakoze. Reka tubifurize ibihe byiza no gukomeza gutegura ibyo ngibyo bizagerweho kandi tuzagaruke kureba byashyizwe mu bikorwa. Murakoze cyane. Yego.